nsacinga ntangira gutekereza abagitwaza ntangira gutekereza abapotre bakomeye kuko nange ndi umushumba nyine bariya nabataka mu murimo w'Imana nibo baba baratubanjirije ariko Imana irambwira ngo si byawe ngo umenye uwo nzatwara wowe genda utangaze ko ibyo bibaye bitarenze ukwezi kwa gatandatu nga Imana irambwira ngo icyakabiri umuntu wese uwariwe wese uko yabareshya kose uko yabangana kose ibyo yabakora ibyo ari byo byo akaba yikora mu jisho muri kino gihe cya none ngo itanze integuza ya nyuma ko umuntu uri butungurwe atazayirenganya kubera ko imbuzi zose zishoboka ngo yarazitanze bahinyuye ijambo ryayo bariguranishije ibindi ngigiye kurwanirira icyubahiro cyayo kandi mu kukirwanirira nta nimura yitambika uwariwe wese naharundi ya gatanu icya gatanu Imana yambwiye ngo abayikorera mu kuri no mu mwuka ibihembo byanyu biraje abo yasezeranije mwitegure kwinjira mu migisha mwasezeranijwe n'Imana uyu munsi mfite ishimwe mu mutima hari impamvu yanishizane gushima reka dusenga Imana Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye muri uyu mwanya mu izina rikomeye twaherewemo agakiza duhamagaye imbaraga z'umwuka wera kuko n'isezerano waduhaye muri Yohana 14:15 waravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data n'abazabaho undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose uwo mufasha rero atuye akorana natwe naha kuri izi mbuga nkoranyambaga turamuraritse ngo abane natwe kuko ariwe umufasha dufite kutangira ikiganiro turi kumwe nawe tugasozanya nawe biratubera iby'umugisha tubusabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen okay ya ndanezerewe cyane mbere ya byose mbere yuko subiza iki kibazo ndashaka kubanza gutambutsa ibyo Imana yavuganye nanjye mu gitondo ubwo nakiraga iyi nkuru hari saa 12 nahise mfukama ndasenga kuko hari umuntu wari umaze kumpamagara arambwira ngo ko wahanuye ukaba wari wahanuye ibintu mu by'ukuri niba wari warabonye mwene so kuki utabisengeye ngo bikurweho hanyuma mfata umwanya wo gusenga Imana impa makuru kuri urupfu impa message ebyiri irambwira ngo uwo yakunze nta wigisha impaka nta muntu n'umwe mwisi urengeje urukundo Imana Imana niyo yari yamutoranije ni nayo yamuhamagaye ni nayo yamukuye mu iteme yamukunze rero kurusha abandi hanyuma irambwira ngo ikintu cyose cyayihesha inyungu muri iki gihe iraza kugikora icyo ari cyo cyose cyayihesha inyungu iraza kugikora ndi musenga Imana irambwira ngo icyakabiri umuntu wese uwariwe wese uko yabareshya kose uko yabangana kose ibyo yabakora ibyo ari byo byo akaba yikora mu jisho muri kino gihe cya none ngo itanze integuza ya nyuma ko umuntu uri butungurwe atazayirenganya kubera ko imbuzi zose zishoboka ngo yarazitanze habe izi kamera ziteye hano imbere yacu kugira ngo abanyamerika mumenye ko Imana ifite imbaraga abantu bo muri Europe mumenye ko Imana ifite imbaraga abantu ku isi yose ubutumwa buri kubwirizwa irambwira ngo buri wese yitegure kuko ataza umunsi n'igihe gatatu Imana irambwira ngo muri iki gihe kubera ko ubuhanuzi bwahinyuwe bibaye ngombwa ko izajya ivuga igahita isohoza yavuze mu Kinyarwanda numvise ngo ntabwo izongera kuranzika ubwo abakuru barabyumva ntabwo izongera kuranzika abantu mwumvise abesikoro kenshi mwumva biyitirira Imana kenshi
numva abantu babyestaye kenshi ariko Imana ihagurukije abakozi nyabakozi bagiye kujya bavuga ikintu mu gitondo gisohore bavuga ikintu ni mugoroba gisohore nuko Imana yavuganye nanjye kane Imana irambwira ngo abantu benshi bahinyuye iyobokamana bahinyuye ijambo ryayo bari guranishije ibindi ngigiye kurwanirira icyubahiro cyayo kandi mu kukirwanirira nta nimura yitambika uwari we wese naharundi ya gatanu icya gatanu Imana yambwiye ngo abayikorera mu kuri no mu mwuka ibihembo byanyu biraje abo yasezeranije mwitegure kwinjira mu migisha mwasezeranijwe n'Imana ntabwo ari bizabindi bizahirya no hino iki gihugu cyari gikeneye umuhanuzi na wundi Eliya Imana iramagurukije kugira ngo nze ntangarize isi n'amahanga ko Imana igikora ko Imana ikivuga ninge Eliya mu Rwanda niko bigomba kugenda ubirwanya birwanye singura rwana nawe Imana iri muri nje iraza kumvuganira icya gatanu rero nuko umuntu wese wavuganye n'Imana wa mukobwa we impeta yawe iraje aho bakuzingiye hose Imana ikugaruriye ibishyawe wa mugabo we business yawe itagendaga wubashimana wibaza guko byagenze wendaga kuyoboka abapfumu va mu manjwe Imana ije kugukorera ibitangaza mu ngeri zarizo zose abavuganye n'Imana bakaba barayirindiri nagiye kubona mbona mwarimu naniwe irambwira ngo ije gusohoza amasezerano yanyu hanyuma nizo message eshanu nahawe sinjya ngabanya cyangwa ngo nongere kuko nzi neza ko igihe kimwe nzicara imbere y'intebe y'urubanza imbere ya Kristo wantumye sobanura ibyo navuze ibyo ari byo byose nizo message Imana yampaye ku kibazo rero mwarimu ambajije nagira ngo ntaza gufashwa cyane ntaza kwibagirwa ibyo Imana yantumye ku bantu batuye isi mu byukuri abantu b'Imana muri iki gihe bari mu rungabangabo abantu baribaza ngo ese turayoboka iki tureka iki bimeze nka cya gihe ku ngoma y'umwami Ahabu umugore we yarafite abahanuzi 450 abahanuzi b'ukuri bose barabafata barabafunga abandi barabica abasagutse basesera mu buvumo bahunga icumu rya Ezebeli Eliya avumbuka mu buvumo aravuga ngo kubw'agasuzuguro mwasuzuguye Imana ya Isiraheli mukica abahanuzi imvura ndayifunze n'ikime ndagifunze rero icyo gihe icyubahiro cy'Imana cyaragarutse hari ibintu bimwe bigiye kujya biba kugira ngo Imana igarure icyubahiro cyayo kugira ngo abantu bamenye ko ifite uburenganzira mu murima wayo iyo mvuze umurima w'Imana mba mvuze abantu kuko abantu turi umutungo w'Imana nta muntu n'umwe n'abazungu ubu muri gukora marobo muri kugira gute ariko sindabona mwamuritse umuntu uhumeka umwuka ufite inyama ufite amaraso rero Imana ifite uburenganzira mu bisarurwa byose mu bantu bose ikintu cyose rero cyatuma icyubahiro cy'Imana kigaruka kiraba byanga bikunda hanyuma ku kibazo rero mwarimu mbajije muti ese twasenga kugira ngo ibi bikurweho cyangwa ibi kubera iki byabaye ubundi Imana ishaka gukora nta wiyibaza ngo urakora iki niyo kamere y'Imana yabwiye Mose ayibajije ngo ese kwa farao ndajya yumvuga iki kwa umwana kabiri n'umuhanga gatatu afite ishuri ry'abakonikoni none urumva ndajya imbere ya farao ndi dimanga gutyo bira mupango Imana iramubwira ngo iyo nkono ufite ndayikoreramo iramubwira ngo icyo kiganza cyawe ndagikoreramo Bibiliya ivuga ko ngo yaramubwiye ngo shyira iyo nkono hasi ihinduka inzoka ari imbere y'Imana aramubwira ngo yifate ku musozo wayo irangije iyo nkoni irongera ibinkoni nanone kabiri iramubwira ngo fata ikiganza cyawe ugishyiremo kwa agishyizemo kirabemba agikuyemo asanga cyabembye iramubwira ngo gisubizemo iramubwira ngo rero ndi Uwiteka aravuga ngo iryo zina ko atarize iramubwira ngo genda umubwire ko ndi uwo ndiwe muri make rero Imana iriyumva
kandi Imana ikora icyo ishaka mu gihe cyayo. Nta wayitangira, nta wibaza ngo urakora ibiki, nta numwe. Hanyuma gusenga bwo nyine tuba dusengera igihugu, dusengera n'abantu bose, ariko nanone nta utangira umugambi w'Imana. Ariko kandi iyi mbuzi zumviswe abantu bakikosora, Imana ijya yisubira nanone. Kuko abinenewe yarisubiye ku bwa Yona, irisubira umudugudu ntiyawugirira nabi, abantu babona amahoro y'Imana. Nicyo kintu numva nasubiza, kandi abaheburayo barumva icyo mvuze mu isi y'umwuka. Mukuri mpanura sinabonye umuntu, oya, naba mbeshye Imana. Imana yaranzimije nanjye, kuko pastor nanjye ndamukunda. Iyo nza kumenya ko ari we, nari kurara no mu mazi. Narayibajije ngo ninde, irambwira ngo genda uhanure ko n'umuntu uwo mu gisata cy'iyobokamana uzwi, kandi napfa imigongo y'abantu izaguduka, abantu bazavuga amagambo menshi. Ndamusacinga, ntangira gutekereza abagitwaza, ntangira gutekereza abapotre bakomeye, kuko nanjye ndi umushumba nyine, bariya nabataka mu murimo w'Imana, nibo baba baratubanjirije. Ariko Imana irambwira ngo si ibyawe ngo umenye uwo nzatwara. Wowe genda utangaze ko ibyo bibaye bitarenze ukwezi kwa gatandatu. Ndakomeza ndayititiriza. Imana irambwira ngo mwana wanjye, ibyo wavuze wabivuze, nanjye reka nkore icyo ngomba gukora. Mu by'ukuri rero mvuze ngo nari nzi ko ari Theogene, naba mbeshye Imana. Yambwiye ko ni mu gisata cy'iyobokamana, ahubwo icyatumye mbona ko ari we Imana yari yambwiye, ari Theogene Imana yari yavuze, itambwiye izina rye, icyanyemeje ko mu bastari bose ari we itwaye, yari yavuze izimije. Nuko mu gitondo nkimara kubona iyo nkuru, nayibonye saa 12, nibwo bwa mbere nagiye kuri numvise ijwi rimbwira ngo jya ku mbuga nkoranyambaga saa 12 za mu gitondo, naranasenga. Mpita mbona hari umunyamakuru umwe wahise asohora iyo nkuru, ndatekereza ko ari mu ba mbere bayisohoye, akorera ikinyamakuru nabonye cyanditseho Yada, sinibuka Prince Robert gutyo. Noneho mpita nandikira umuntu umwe tubana ku rubuga rw'abashumba, ndamubaza ngo iyi nkuru niyo, arambwira ngo reka nze ndebe. Nandikira n'abandi bakozi b'Imana dukorana, barambwira bati nibyo. Nahise mpfukama ibi mvuga madamu arabizi, mpfukama imbere y'igitanda, numva amarira azenze mu maso, ndavuga ngo Mana ibi ni ibiki? Ndavuga ese ni ibi wari wantumye? Irambwira ngo yego, hasigaye uwo muri politike.